imisozi igeze irindi mu kubutayi bugeze isaduka ibizigira bisaba inkugoto no kuvuga ngo yansanze nigaragura mu ivata ry'agahinda azana igishura cy'amanagura marira sigira ibyishimo abantu benshi bakunda kumbaza ngo ariko se ugirakara cyangwa uje uvuga nabi ntago njyewe ndi mu isi kandi iyi si akenshi iratubabaza iyi si ntago akenshi iduha ibyishimo ahubwo tugira ibyishimo bitewe n'iyaduhanze igiza igihumuriza ikaduhumuriza iteka warakoze ko ndibuka umunsi umwe mu gitondo cya kare nari mfite amasengesho y'iminsi itatu nyarangije banyuma ibyo kurya hanyuma mu gitondo kuko nari mfite inshingano zo kubyuka nkoropa ndabyuka ndakoropa ndazungera nikubita ku kabati kabati ibirahure birajegajega bishegajeze ahita abyuka uwo mumama arasengera ngo yari yarabiteguye azana akadobo kuzuye inkari akamena haho ngaho nyine urumva amasengesho nari ndangije n'iminsi nari maze ntarya kubera inzara azimena aho guhera mu mutwe kugeza ku birenge arambwira ngo nta mpuhwe ngufitiye nta n'uzabona uzazi kugirira ubwo utari mu maboko ya nyoko aho kubera kurya avoka nyinshi nta bindi biryo by'intungamubiri n'iki mpita ndwara umwijima akadakara byimba ubwoya bwo mu gahanga bumurabyo ubutama burazamuka ariko ndashimira Imana ikigaburira akarya agahaga umwijima uragenda uranyica mu gihe gito kingana n'icyumweru ururimi ruba umuhondo ibirenge biba umuhondo mbese amaso aba umuhondo aragenda asa n'ibishikashiki abonye ngiye kumupfiraho nibwo yabwiye umuzamu aravuga ngo sohora agasiyo ujugunye hanze nibwo nasohowe nyine ndagenda ntafite aho njya cyakoze mpingukira ahantu bita Jangwani nasanzemo abantu hari abakozi b'Imana nagiye mbonamo witwa masengesho kuko ninakundaga kuyobora icyumirwaho basenze nkajya mu buvumo noneho nkagirirwa irembo ryera TV irembo ryera TV reka twongere tubasuhuze shuti bakunzi b'irembo ryera TV tubifurije umugisha w'Imana aho muherereye hose abari hafi ndetse na kure nkuko mubizi dukunda kubatumirira abantu bafite icyo bafite bafite amateka bafite urugendo bagenze mu buzima rwaba rukomeye cyangwa rworoshye uretse ko nta n'urworoha kugira ngo bakomeze abandi abandi bagire gukomera ariko bakomejwe n'amateka y'abandi turi kumwe n'umuntu wamamaye yamajwe n'Imana n'umuntu ufite izina muri iki gihugu ni umumama kandi urimo ukora ibikorwa bikomeye cyane nk'indirimbo kandi yaririmbye indirimbo nyinshi zihumuriza abantu ariko uyu munsi uramubona ku mateleviziyo yambaye neza ariko se kera yarinde ubu ubuzima bwe bwari ubuhe aho niho tugira ngo tuze kugenda tuganira kugeza uyu munsi akaba ari mama w'abana akaba afite abana akaba atahiwe ariko se uyu muntu tubona ku mateleviziyo ninde kandi byagenze gute ndagira ngo mukanya winjire mu mwanya wo kuba ugiye kumva imirimo y'Imana n'uburyo Imana ikora ikavana kuri zero ikakugeza ahandi hantu ni umuntu murabona ni mwiza cyane araberiwe arakeye Imana yaramusize ariko se byarizanye byanyuze mu yihe nzira dukurikire muri iki kiganiro Imana iguha umugisha ni mu kiganiro duhumurizanye kandi dukomezanye muri uru rugendo mbere yuko twinjira rero mu kiganiro ushobora nawe no kumusura kuri channel ye yitwa Mama Music cyangwa se byigana araza kutubwira hanyuma ugakora subscribe ukajya ukurikira ibiganiro n'indirimbo ze ziryoshye iyo uzisuye wumva uryohewe cyane mu buryo bukomeye mwatangira mwibwira abantu bakurikiye irembo ryera amazina yanjye nitwa Ntirushwa Maboko Ange Kelly Mama Music wataba urugamba rugese mu mahina ibizigira bisaba inkogoto utayibugeze isaduka imisozi igeze irindimuka
Uwiteka akamvuvunura ahantu nari nuzuye ivumbi akansigira ibyishimo no kumuhimbaza. Ego ubushize waratuganiriye turaryohewe abantu banifuza ko rwose bashobora kongera kumva Mama Music ninde ubundi abantu tukubona kuri televiziyo tubona uri mwiza wabanje urugendo rwawe rw'ubuzima rwenda kumera gute? Urugendo rwanjye rw'ubuzima ni rurerure kandi n'ubundi ntago nzi iminsi isigaje ariko n'ubundi mba mbona urugendo rwo mu isi ari rurerure, imyaka ni migufi ariko urugendo rukaba rurerure bitewe n'ibyo duhura nabyo n'ibyo tubona n'ibyo tubamo. Yego, Mama Music mureba ahangaha ni mama w'abana bane, mfite abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri. Kalisa Eni Music, Sangwane Gospel Music, n'umwiza Kerika La Music, umuto yakitwa Mucyo Adola Music. Uwo twababyaranye yitwa Mudaheranwa Jean Pierre, cyangwa mwene Gihome cyangwa Isabisiribanga cyangwa Papa Music. Ayo niyo mazina yayo. Ayo niyo mazina yacu. Yego. Ya, urumva n'urugendo rurerure. Turashaka kwinjira nyirizina mbere yuko ugera ku rwego rwo kugira abana. Yego. Ange Kelly yari muntu ki hambere? Ange Kelly yari umwana uba mu gahinda. Yari umwana urumva niba navuze ngo Uwiteka yantabaye urugamba rugeze mu mahina, imisozi igeze irindi mu kubutayu bugeze isaduka, ibizigira bisaba impugoto. Ni ukuvuga ngo yansanze nigaragura mu ivata ry'agahinda, azana igishura cy'amanagura amarira asigira ibyishimo. Abantu benshi bakunda kumbaza ngo ariko se ujya urakara cyangwa ujya uvuga nabi? Ntago njyewe ndi mu isi, kandi iyi si akenshi iratubabaza. Iyi si ntago akenshi iduha ibyishimo, ahubwo tugira ibyishimo bitewe n'iyaduhanze igiza igihumuriza ikaduhumuriza. Ni ukuvuga ngo nabyirutse nkiri umwana muto cyane, sinagize amahirwe yo kubana n'ababyeyi. Narerewe muri uyu mujyi wa Kigali ariko ubundi Mama Music avuka mu karere ka Muhanga. Yego, abandi umwana imfura, abandi imfura iwacu. Ninjye mwana w'imfura iwacu ariko nyine ntago nagize amahirwe yo gukurira mu maboko y'ababyeyi. Gusa icyo Imana yavuze yaragisohoje. Imana yari yarampaye isezerano ry'uko izankorera ubukwe, ababyeyi banjye akaba aribo bambikwa ikamba ry'ababyeyi. Yego. Iyo uvuze ngo ntabwo nagize amahirwe yo gukurira mu maboko y'ababyeyi, n'ubuhamya ubukwe ukavuga ati bambaye ingofero. Yego. Ubwo bisobanuye ngo nturi ipfuye? Ntago ndi imfubyi, mfite papa na mama wanjye. Ubwo bisobanuye iki? Bisobanuye ko nyine hari icyabaye cyatumye tutabana. Sinjye nkunda kukivugaho cyane kuko ni ubuhamya burebure. Ibintu byabaye, amateka yatambutse murayazi. Byabaye ngombwa rero ko ntakomeza kubana n'ababyeyi, nibwo nafashwe n'umuntu hariya aho bita Croix Rouge. Nibwo nafashwe n'abantu, haza abandi baramfata baranyadabuta muri make. Ni uko nisanze Kigali. Kigali mbaho rero, mbaho mu buzima butanejeje, budashimishije. Abantu bamfashe nabo baza kugera igihe baranyirukana. Banyirukanye aho ngeze hose nkagira ikigeragezo cyo kutahaba. Ntangiye kuba gakumi, ndumva narengeze mu wa kane segonderi. Nibwo nagiranye ikibazo na bizi. Ubushize nababwiye ukuntu isusa ijya iba umuntu agapfurota. Nari maze kuba agakobwa keza k'imyaka 16 gutyo, hanyuma aho nabaga ari bo bantu. Urumva urugo bari banyirukanyemo mbere naruvuyemo njya mu rundi rugo, bambwira ko nyine bagiye kumfasha nkiga ndiga. Ngeze mu wa kane segonderi rero nibwo bamfashe,
baranyirukana bitewe n'amagambo. Baranyirukana umudamu twabanaga mugabo yaramaze kujya hanze, amaze kujya hanze rero abandi badamu bakajya bamwegera bakamubwira ati uriya mukobwa mwareze dore ni inkumi nziza kurusha ubwiza izagutwara umugabo. Niko kunyirukana rero nta kindi kintu yari gukora simurenganya. Uburyo iyo wagize imbaraga zo kumva amagambo ugira n'imbaraga zo gushyira mu bikorwa. Iyo ubonye urwaho rwaje ukafata umwanya wo gutega amatwi amagambo abantu bakuvuga, ugira n'imbaraga zo kugira icyo ushyira mu bikorwa. Niko yabanje kunyirukana abona nyine ntaho najya, afata ibihe byo kumpima ambwira ko ntazajya mfata ibyo kurya, ambwira ko nyine nta byo kurya nshobora kubona muri urwo rugo. Ambwira ati nurambirwa uzataha cyangwa uzagenda, kuko nawe yari abizi ko nta hantu mfiteho kujya kubera ibibazo byari bihari. Ubwo rero niko yaje kunshyira mu rugo akampima akitekera, urumva umugabo yari yagiye hanze nta mwana yari afite. Niko natangiye kubaho mu buzima bungoye cyane, urumva nari menyereye kwirira imireti ibiki byo bariyeho byose akaba ari byo ndyaho, urumva ibibazo biratangiye, ishuri mba ndikuwemo. Ntangira kubaho mu buzima bubabaje cyane bunagoye, niyo nanabutekereje ndavuga n'Uwiteka warakoze. Ko ndibuka umunsi umwe mu gitondo cya kare nari mfite amasengesho y'iminsi itatu, nyarangije banyuma ibyo kurya, hanyuma mu gitondo kuko nari mfite inshingano zo kubyuka nkoropa, ndabyuka ndakoropa ndazungera nikubita ku kabati, kabati ibirahure birajegajega bishegajeze, ahita abyuka uwo mumama arasa ngira ngo yari yarabiteguye, azana akadobo kuzuye inkari akamena haho ngaho nyine, urumva amasengesho nari ndangije n'iminsi nari maze ntarya kubera inzara, azimenaho guhera mu mutwe kugeza ku birenge. Arambwira ngo nta mpuhwe ngufitiye nta n'uzabona uzazi kugirira, ubwo utari mu maboko ya nyoko nta wundi muntu ubona uzakugirira impuhwe. Nagize agahinda kenshi cyane ndababara, ariko kuko nta ubundi hari icyo wakora bitewe n'uko ubona ufite uburyo, ariko hari n'ibyo udakora bitewe n'uko nyine nta buryo buhari. Ndi mu mujyi wa Kigali, nta mwene wacu, nta muvandimwe, nta muntu ufite nyine wo kungirira neza, noneho bambwiye n'ijambo rivuga ngo nta muntu uteze kuzabona uzakugirira impuhwe. Mbihuza n'ubuzima nagiye nta nyuramo mbona koko nta muntu wakugirira impuhwe Imana itakugiriye impuhwe. Ariko ndakomeza ndihangana ndahaba, reka simbuke ha muri icyo gipangu hari hari igiti cya avoka, igiti cya avoka mbonye inzara nyinshi nibwo natangiye kujya mfata izo avoka nkazirya, izihiye izidahiye nkamenya gufata avoka nkayanika ku kazuba igashyuha, narangiza nkayihonda ku gikuta nkayirya. Aho kubera kurya avoka nyinshi nta bindi biryo by'intungamubiri n'iki mpita ndwara umwijima akadakara byimba, ubwoya bwo mu gahanga bumurabyo, ubutama burazamuka, ariko ndashimira Imana ikigaburije akarya agahaga. Umwijima uragenda uranyica mu gihe gito kingana n'icyumweru, ururimi ruba umuhondo, ibirenge biba umuhondo, mbese amaso aba umuhondo, aragenda asa n'ibishikashiki. Abonye ngiye kumupfiraho nibwo yabwiye umuzamu aravuga ngo sohora gasiyo ujugunye hanze, nibwo nasohowe nyine ndagenda ntafite aho njya. Icyakoze mpingukira ahantu bita Jangwani, nasanzemo abantu ari abakozi b'Imana, nagiye mbonamo masengesho witwa Masengesho kuko narakundaga kuyobora icyumba mu buvumo, nabariya ba pasiteri Theogene bose, hanyuma niberamo nyine nkajya nirirwaho basenze nkajya mu buvumo, noneho nkagirirwa umugisha wo kuba narahawe impano yo guhanura ndetse no gusengera abantu nkiri mutoya, nk'abantu baza gusenga bafite ibyifuzo nkabasengera,
akazagaruka avuga ati waransengeye Imana impa akazi akira nkugurira amazi nkatangira kubona utwo tuvuta iyo myenda nuko ngayo nguko buhamya ni burebure wari urimo uravuga ngo mama music ni muntu ki naho ni inzira ndende nanyuzemo naragiye inka ndwara amavunja ndwara imbaragasa ubwo buzima bwose nabunyuzemo mama music ni ubuzima burebure yanyuzemo izisaho utazambona ukavuga turiya muntu yavutse ameze kuriya nuku yananyuse mu busima burebure kandi bugoye mu gihe kitari kirekire yego umaze kugenda ugeze hanze bakwirukanye ubwo wibera mu buvumo nabaye mu buvumo mu gihe kingana n'amezi umunani ntangiye guse yego niho nararaga mu buvumo ku manywa nkajya mu butayu naba ntabonye abo tujyana mu butayu nkajya aho bateranye yego ubwo buzima bumaramo amezi umunani naje kububamo njya kuba mu rusengero hariya muri ADPR kuri ADPR Kiyovu nari umuririmbyi muri korali yaho y'urubyiruko ndagenda negera umusaza wacu witwa Komiseri ndamubwira niko nta hantu ufite ho kuba arambwira ati nta kibazo waba ubayemo aha ngaha nuko mba mu rusengero ku cyumweru byagera nuvuga ngo n'ubundi nararepetaga urumva muri ubwo buzima nta wari bumpe ibyo kurya hari n'igihe navugaga nti reka njye gusura umwana turirimbana nagerayo nkasanga bamaze kurya ngiye atari urukundo runjyanye ahubwo mvuga nti ubu ni saa tanu na mirongo ine nagerayo nsanga ibiryo bigeze ku meza nagerayo nkasanga ibiryo wenda bamaze kurya mutima ukambwira ati wenda vuga ko ushaka amazi bari kuzanira igikoma baragira iyereko bazane cyangwa icyayi najya kubora ngo abona bazanye rwa rukombe runini rw'amazi agahinda n'ubundi kakanyica ariko ngaheza mu mutima kuko nakundaga gusenga Imana yarambwiye ngo tuza igihe cyo kuvuga kizagera niyo mpamvu ubuhamya bwose mukusanyiriza mu ndirimbo yego waje kuba uri umuntu utekereza ati suko ushobora kubaho ariko nkwiriye no kujya gushaka akazi ni ukuvuga ngo n'ubundi njya muri resitora nagiye gukora muri resitora n'ubundi mba mu rusengero nagiye gukora muri resitora narasenze Imana irambwira ngo nzaguha akazi kandi nzakaguheramo umugisha niko gitondo cya kare nka saa kumi numvise ijwi rimpamagara rampamagara ngo anje nabyuka mubyuka ugiye Nyabugogo cyo kuguha akazi ariko nkashaka umuntu uri kubimbwira nkamubura niko kumanuka ngeze Nyabugogo ntago nari nzi ngo umuryango ndi bwinjiremo ni uwuhe gusa nabonye ahafunguye hejuru muri etaje ya kabiri ndazamuka ninjiramo ngezeyo mbona abandi bana bahagaze hanze njyewe mbacaho ninjiramo nagiye nasanga bosi ndamubwira ngo narinje gusaba akazi arambwira ati se ni nde wakubwiye ko hano dukeneye abakozi arangije ndamubwira nti narinje gusaba akazi kuko nta bundi busobanuro nari mfite nta muntu nari mfite wahanjyanye nta n'ubundi busobanuro hanyuma arambwira ngo genda hanze ndaje tuvugane hariya hanze hari n'abandi ko nageze hanze nyine ndategereza abandi babima akazi nicyo cyantangaje njyewe bangezeho babonye taye nari mfite nuko nari meze arambwira ati wowe uzajya ubasha kunyaruka wakira abashyitsi iyo taye asimuwe ubwo nari gato cyane babona nta kizantega nzajya nyaruka nkageza aho abakiriye ibiryo mu gihe gikwiye mbabonye akazi ako kazi nakagereho umugisha mwinshi cyane yego kuko ni nako katumye ntangira gusubukura kwiga nakoze ubukwe ako kazi n'ubundi ako kazi nkikarimo kuko bosi wanjye ni nawe wambereye papa yego nawe icyagusetsa ako kazi niyo ntandaro yo kuko niho ijwi ryasanze umugabo wanjye yari inshuti na bosi akunda kumujyana mu biterane hanyuma aje ntabwo yari azi ko mpari
aje hazaga bahanzi benshi ninjye wakundaga kubakira ko nagiraga igikundiro cyane no mu kazi ugasanga nk'abantu baricaye akabati bakundaga kunyita mu metisi cyangwa mushinwa mushinwa nataza ndamutegereza ni uri bunyakire bose bakicara ngo bakandindira ugasanga nka sare yose itegereje mushinwa nego mushinwa ninjye wenyine niko banyitaga hanyuma nkaza nyine nkabahereza ibiryo ubwo rero umugabo wanjye hagera ubwo yarasanzwe afite gahunda na bosi kuko ni naho hantu yakoreye ronshi bwa mbere y'indirimbo ye yitwizabisiribanga niho hantu yaronshingiye kugira ngo ajye muri studio nayo ni amateka nagiye menya nyuma bari inshuti cyane ubwo rero nanjye mpageze mpita mba umutoni kubera Imana kuko yariyo yari yarabivuze hanyuma akinjira mu kazi ankubisa amaso ijwi riramubwira ngo uriya niwe mugore wawe none ukuntu nari mfite nari muto kandi n'imyaka nyine yari itaraba myinshi ngira ngo urabibona maze imyaka 11 nubatse urugo kuko n'ubundi wagira ngo oya imyaka yo yari ihari urumva ubwo rero ijwi rimubwiye gutyo we yagiye gusenga kuko nawe yari amaranye iminsi igikomere cy'umuntu witwa Kimana Polinari n'ubu byaramunaniye kumwibagirwa urabazaza kwihera ubuhamya bw'ukuntu yamubenze bagiye kwerekana umukobwa w'umufundi avuga ngo sinzongera gutereta kuko yarambwiye ati umuntu watumye ntunga telefone narabanguriye simukadi uwo mukobwa yari umufundi yari umukobwa nyine barakunda n'undi ari umunyonzi ubuzima ni burebure atinya kumbwira rero ko iby'Imana imubwiye ahubwo wajya gusenga aho bitabanguka utabare atangira kumpimba amazina akajya asenga abona ntaho yahera ambwira iby'urukundo ni ukuri umugabo wanjye nuba hari nabivuga ntiyigeze ambwira ngo mpore urukundo oya ni ibintu by'imana ubundi nta ntibigira itangiriro ntibigira n'iherezo bihora ari ibyayo nyine ego wango yarashe cyakoze kubera ko ari indirimbo ye yaririmbaga numvaga indirimbo ivuga ngo ntangiye urugendo nzi ko ibyarwo ari byiza ariko ngeze imbere ho gatoya ntangira guhura n'ibimbabaza indirimbo yitwa ntangiye urugendo nkumva ari kuririmba ubuhamya bwanjye ndamukunda nyine numva ndamukunze yari umustarazi wacu nkiga no muri primeri avuze ingoma byinira Imana akavuga ibisigo nkavuga ni Imana uriya murongo ngiye mfite Imana ariko nta support mfite nahomba ubuzima bwo kuba mu buvumo ubuzima bwo kuba mu rusengero ubuzima bwo kutagira icyerekezo numva nyine nubwo mbifite ariko nkagira kwizera kuko hari icyo yavuze gusa hanyuma ngize amahirwe aje ku kazi sinakundaga kuvuga akajya aganira n'abandi bagasabana akaganira na bosi akagenda umunsi umwe nza kumuvugisha ndamubwira ni uzambabarire n'ujya gukora amashusho kuko ngiye ngira impano yo kubyina kandi njyana zose nzisanga mbese iyo uteye ndabyina yego hanyuma ndamubwira ni n'ujya gukora amashusho uzambwire tuguhe inkunga yo icyo gihe hari hagezweho ibintu bya drama amadrama team ndavuga nti uzaze mfite groupe ya drama team tuzakubyinira ku buntu nta mafaranga tuzaguca ubwo biba bitangiye uko atwara nimero ya telefone nta telefone nagiraga gusa yasangaga ku kazi nta telefone nagiraga hanyuma mbese bwashaka kuvuga ndabwabigezaga oya nta twari kuvugana se tudakundana oya namubonaga nk'umustari wo mu rwego rwo hejuru ntemerewe no kuba namuvugisha uko niboneye mbwire n'abantu
bajya bafata nimero zanjye bakanyandikira ngo tuba twatinye kukuvugisha mujye musuhuza mu mvugishe nanjye ndivuye kuri nabakinguriye kuko nanjye natinyaga umugabo wanjye nkabona ari umuntu wo mu rwego rwo hejuru uhambaye ntafite n'uburenganzira bwo kumwegera ariko ntago naritsika ari uzaba umugabo wanjye ubwo rero bamwemereye inkunga yo kumubyinira kubuntu yaza ku kazi akamvugisha aza kumbwira ati ariko kukunda guceceka biti ndamubwira nza kumuhaho n'ubuhamya bwanjye arambwira ati ngomba kukubera musaza wawe dore hano murakora iminsi yose nimujye mugira umwanya wo gusenga uretse icyumba cyahabaga ku wa gatandatu nimugoroba mu masaha moya tukageza saa mbiri z'ijoro niwo mwanya twabonaga ubundi tugasenga no ku cyumweru nta mwanya wo mu mibyizi twabonaga ubwo yarambwiye ati ujye umpa icyifuzo njye kugusengera bitangira gutyo ariko we yari afite ibanga nta n'ubwo nakimuhaga naramutinyaga yego hanyuma icyifuzo nigeze kumuha ni kimwe ari nayo ntandaro yo kugira ngo tubane ya imana yakundaga kumbwira ubukwe kenshi nyifite imyaka 17 nayisaba ibiryo inzara imereye nabi kambwira ati mwana wanjye ngukoreye ubukwe nayisaba umwambaro oya nayisaba umwambaro ikambwira ngo mwana wanjye nzaguha inzu mu mujyi wa Kigali imana iturebera ahazaza twebwe tugasaba ibyo mu gihe turimo hanyuma rero icyifuzo namuhaye ahantu nabaga nabonaga bingoye nagiye ndamubwira ntikiruta aho kugira ngo njye nkomeza mbe mu ngo z'abandi buzima bwanjye mbone bubaye bubi ikiruta ni uko imana yanyubakira urugo ikankura mu ngo z'abandi urumva maze kumuha icyifuzo kuko nabonaga ubuzima bwo kuba mu ngo z'abandi mburambiye burambiwe muha icyifuzo ndamubwira ni njyewe ndumva icyifuzo mfite kuko yari buzajye gusenga mu butayu ahantu bitabanguka ngo utabare muha icyifuzo ndamubwira mbwirira imana ko ndambiwe kuba mu ngo z'abandi ntabwo nari mfite imyaka y'ubukure cyane wenda ngo narirambiwe ahubwo n'ubuzima nabonaga bunzunguza bwo guhora mba mu macumbi hanyuma rero hashize iminsi nibwo yahise ajya kwa pasiteri nuko nyine arambwiye ati wakwemera tukerekanwa yakubwiye ko icyifuzo wamuhaye ubwo nyine we yari yarasenze imana yari afite ibyo yavuganye nayo wowe warambwiye ati njyanira icyifuzo yego njyanira icyifuzo yego we yarambajije ngo ni ikihe cyifuzo ufite ngo tugisengere ati cya cyifuzo cyashubijwe wenda oya wenyine yari buzajye gusenga urumva twari tubanye nka musaza nka mushiki kuko nageze aho muha ubuhamya bwanjye ko yarambajije kuki udakunda kuvuga cyane gusabane nk'abandi mubwira inzira y'ubuzima bwanjye arababara arambwiye ati kabisa ngomba kukuba hafi nka musaza wawe ariko we yari afite icyo yavuganye n'imana kuko hari undi mugabo witwa Teofili wari wamuhanuriye aramubwira ngo genda ujye kwitegura ubukwe noneho mu mutima we kuko yari amaze iminsi abenzwe nta n'umukobwa nyine afite n'iki nyine ayoberwa ibibaye ariko nyine kubera ko yari amenyereye imvugo y'imana ni nabwo nyine twahise duhura gutyo none ubwo baba baramufatiranye muri icyo gikomere oye ntabwo namufatiranye tukavuga ati ariko buriya niwe ubizi kuziba icyuho oya kandi nkubwira ko akinjira mu kazi imana yahise imubwira ngo uriya niwe mugore nari narakubwiye yego ubwo urumva we yari afite ibanga ariko ntabwo yari yarabimbwiye yagiye gusenga bucece kandi yabonaga n'icyifuzo akimpaye wenda ntacyakira bitewe n'ubuzima ndimo cyangwa n'imyaka mfite hanyuma rero amaze kumpa iyo mesaje ngo nakwemera tukerekanwa ku itariki izi n'izi pasiteri ampamagaye ngiye gusenga amahurira n'akaga nageze mu butayu bwa Samuduha masanga umugabo yitwikiriye agatenge mu mutwe afite n'inkoni ngira ngo wenda aragiye inka
ntangiye kuvuga nti mwami Yesu ibi bintu gutya na gutya ahita azankubita ati ndagukubise mu izina rya Yesu ibitugu by'umupfapfa babihata inkoni ntabwo umaze iminsi umbwira ngo urambiwe kuba mu ngo z'abandi taho ugiye kubaka urugo nuko ndatangiye kubaka urugo nuko ngayo nguko ubumenye ku Imana yemeye nyine tuba biba birarangiye tuba tubyaye music muba muragiye mu gukoraje n'ezo kwa rutarageze yego imyaka nari nyifite nuko nari nyifitiye myaka nari nyifite ariko sawa usanga cyivuzo cyo kuvuga ko udashaka gukomeza kuba mu ngo z'abantu nuko nari nabasengereye Narinasengereye. Urumva gushatse kuvuga iki? Numva haraho nabaga nyine bikangura. Nufuga ngo mu buzima bwanjye numvaga no gushaka atari vuba. Kuko nibikomere akenshi narifite. Urumva gushaka ahantu ho gukodesha. Urumva ni kwa kundi ugera mu bihe ukumva ubaye mbuze uko ngira. Icya mbere ibikomere byinshi narifite by'ubuzima nari narabitewe. Byakomokaga kuri data urumva nkumva nyine ko abagabo bose ari abanyamahane ari abagome nyine nkumva njyewe sinzashaka vuba nkumva nta gahunda mfite yo gushaka gahunda no gusenga manikama ibyo kurya ibyo kwambara ikama amafaranga ubundi nkiga nkumva nyine igihe cyo gushaka njyewe kitari bugufi kuri njyewe yego ariko ibyo nsaba imana imana ikambwira ngo nkubakiye urugo yego urugo ubona urwinjiye mbona urugo rwinjiye umunsi yakubwiraga ko ashaka ko mwubaka byakiriye ute muri iyo mugoro urumva nyine ntago yambwiye ngo ashaka ko twubaka yamuhaye itariki arambwira ku itariki izi n'izi tugomba kwerekana wakwemera tukerekanwa mesaje yaje ivuga ngo ku itariki 18 z'ukwa gatanu wakwemera tukerekanwa yego njya gusenga ntacyo namusubije kuko nabonaga n'ubundi icya mbere kubana numvaga nta muntu ukora ubukwe ari wenyine kandi nanone ikindi mbese n'ubuhamya burebure nanone kuvuga ngo hari inzu ugera mu rusengero utaramenya ibyo n'ubuhamya burebure urumva n'umugeni buriya nawe kandi utikishije nkana ubu uvuga ati ubu bukwe busubiyemo nibwo namenya ibyo ndimo naho ubundi umuntu wese ukora ubukwe aba yumva nyine ari aho utazi ibyo ari byo yego ariko mu bukwe bwanjye nabonye ibintu imana yankoreye nayo imana yahise impera isezerano mu bukwe bwanjye abandi bahari wenda barabibutseho gato bamwe baranabyibuka n'uzuye umwuka wera bituma imana ihaguruka inyura mu muntu w'umukobwa araza imukura kakira za yiruka yarari mu gusenga hanyuma yamubwira ngo genda kumuhima ugende ujye kumbwirira abana ihita imisezerano irambwira ngo iri joro bahaye umwana yahise iduha umukobwa mwiza cyane usa na se agaseka nka nyina yitwa Kalisa ino music oya sana se agaseka nka nyina oya mwirugo sasa mwirugo oya asana se hose ego ni byiza cyane kandi ni ngombwa ko abana basana se ariko banasana nyina nabyo byaba ari byiza yose ni amarasamo mbo uba winjiye mu rugo urubayemo umunsi wajyaga kubwira ababyeyi bawe ko ufite wabonye umugabo babyifashe nabyo nababwiye ntabyo nababwiye dore ko tutanabanaga kandi nta cyizere nari mfite cy'uko bagira icyo bamfasha nyine nababwiye ko igihe iki n'iki nzaza gukora ubukwe ni ukuvuga noneho ko n'ubundi papa twari tutarakumvikana twagiye gukora ubukwe ndibuka ko no kuza kwicara mu byicaro by'ababyeyi bagombye kumuzana bamuhendahenze kugira ngo bamwereke bamumurikire inkwano ubwo se inkwano barazimuhaye arazakira
cyane cyangwa cyo kuhana bagati mwome byanje ndaba oya je nabwiye n'umuhungu ndamubwira nti nta mafaranga nshaka sinyobewe yuko umukobwa w'ikigali akobwa amafaranga ndese atari na makeye ndamubwira ndashaka kugenda uguri nka wagure byiri wagira gute ugenda uguri nka bariyo unkwa kuko numvaga nyine nayo mwuka wera yari yanyoboyeho numvaga igihe cyose ari urwibutso papa azajya ahorabona kuko amafaranga n'ubundi wende yari ku yari kuyanywera kararashise yego n'ubu barakama kubera wowe cyane aha yaragiye rwose umusore wa Nyagasani yaragenda ngura inka nziza y'inzungu ayijyana mu rugo uwahanyuraga mu rugo wese avuga ati ngiyi ya nkwano ya wa mwana mwari mwaratereranye ariko bundi abantu bari bakwiriye kubyiga n'abandi bakabyigiraho bakamenya ubundi umukobwa akobwa inka amafaranga rwose arashira ariko inka ariko nanone tutirengagije ko tuba mu mujyi uzo mujyi umuntu yagukwa inka bakayiragira he eh nabyo nanone nicyo kibazo ariko ubundi inkwano nziza y'umuco burya n'inka yego n'inka rwose ya mbo reka rero tugushimire n'ubundi tuzongera tugukenere uri umuntu wacu hano ku irembo ryera yego tugufite nk'umuntu wo kwifisha uguhe ubutumwa bwihariye rero waha abantu bari kwinjira mu buzima nk'ubu ngubu bugoye nirihe humure wamuha kugira ngo ihumure narimuha wenda mu karirimbo k'abakatolike kavuga ngo komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza Nyagasani turi kumwe Imana niba ari kumwe nayo ariko niba atari kumwe nayo abyigane akore kuri Yesu amuha agakiza hanyuma namara kumuha agakiza imitwaro yose afite ubuzima bubabayemo ndatekereza najyaga numva ko nta muntu wigeze uba mu buzima bubi nk'ubwo nabayemo bwo gucanira amazi ukashyira mu rusenda wayoye muri dobandi biruka nka Nyagataro gatogosa ukayora ibifuku cyuma hariya muri maratu gasonga mu igereni ukarisha n'amazi n'urusenda ukabwira umutima ngo mutima wanjye umva kuri kurya isosi y'inyama n'ubugari ubwo buzima rero Imana yankuyemo kantuza mu mujyi wa Kigali ntakodesha kahampera abana ikanzamura kuri uru rwego ikahampera amashuri ntateganyaga ko nzagira humura komeza inzira watangiye Imana iracyafite imbaraga kandi amaboko y'Imana yacu ntago ari magufiye nugera mu bihe bikugoye ibihe byo kwangwa n'imiryango ibihe by'ubupfubyi ibihe byo gutwa ni gutabwa sorry niba umugabo yaranagutaye humura siwe mana yawe ahubwo yaguhamagaye ikubeshejeho iguhaye ubuzima niyo yonyine ifite icyo yakora ku buzima bwawe byiganukore kuri Yesu aho basengere Yesu aguha umugisha ari kubahe nimero yawe nimero yanjye hari na benshi baza tukaganira byimbitse nkabaha ubuhamya nkababwira ubuzima nabayemo uburyo naragiraga inka byo narwaye amavunja nkaba ndi umusirimu w'ikigali ubu ngubu yaza nkamuganiriza tukagirana ikiganiro tukanasenga Imana hanyuma nimero yanjye ni 0785 6611 29. Turagushimiye Uwiteka Imana yacu tugushimiye ko ari wowe ukura mu ivumbi ugashyira mu buzima busa neza tugushimiye yuko ari wowe umara inzara inda yarafatanye n'umugongo imbavu zibarwa n'intoki ukagaburira umuntu akabyibuha n'amataya akaza izina ryawe rihabwa icyubahiro ndagushimiye ko ari wowe ujya ukura abantu ku mavuta y'ubuto ukabaha amavuta yo kwisiga bagasirimuka bakagenda muri uyu mujyi nabo bitwa abasirimu izina ryawe rishimwe ndagushimiye ko ari wowe ujya ukura mu buvumo no mu butayu ndetse ugatuza mu mujyi wa Kigali ugakanda senori ku gipangu bagakingura ngo mabuja yaje izina ryawe ryubahwe turagushimiye
kubuzima bwacu ubuze ukabumenya itangiriro ukazanamenya n'iherezo ryabwo ni wowe ubufite mu biganza nsengere bene data bakiri mu buzima nk'ubwo nahozemo ubuzima bwo kwicwa n'inzara ubuzima bwo kutagira aho kuba ubuzima bwo kutagira icyerekezo ubuzima bumeze nko gupfundikanya ubuzima butagira adresse ndabasengeye abafite agahinda barara barira abarara baterwa ibisongo byo mu mutima baterwa amagambo bakomeretsa abarara bakubitwa abara uwiteka ni wowe umara agahinda ni wowe wamara ibikomere by'ahatagaragara ugatanga iseko umwambaro mwiza wo guseka no kwishima ndagushimiye ko wumvishe gusenga girira neza abantu babayeho mu buzima bubi girira neza abantu babayeho mu buzima bugoye bw'umubabaro mu buzima bw'ubupfubyi mu buzima bwo kutagira icyerekezo abari mu Rwanda ndetse no mu mahanga abari mu mujyi ndetse no mu byaro aba bose tubibashyize mu biganza byawe kuko uri Imana ishobora byose kandi uri Imana itirengagiza kandi uri Imana itagiye ikoresha ikimenyane kandi Imana itarobanura ku butoni Imana idakoresha ubwinshi bw'amashuri turagushimiye yuko ukwemera wose akakuvuga mu izina ryawe akaguhamagaye ujye umwitaba urakoze ndabasengeye abadafite abantu abana mana uko ikigeragezo cyo kutabyara kiragoye ndetse ni n'igihanda kigora abantu cyane n'abasengeye kugira ngo nabo bagirire neza mu gihe gisa nk'iki ngiki urakoze kukugize neza izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu amen.